Sasaba ni minota mirongo. Kwa katana tu. Hamaze gusezererwa batanu. Musa. No, baduru tonde. Rukwa bachinyi bose basigaye. Ubu ni 13. 13 nibo basigaye Kigali. Hagenda 25. Hagenda 25. Hano yahagurukanye 16 urumva abandi barindwi bagomba guhurira harabahuriye muri Ethiopia. Bazabasangayo. Kuko nka bajihad ntibigeze baza hano ntago byari gushoboka. Bajihad yaraje. Suguru usubira. Nanje ntiyaje. Mani shimwe sugura na mani shimwe nuri ya mwenye zamu na sahabu na rage biringiro na biringiro turenga haba chinyi basigaye bose amu chumi na batatu chumi na batatu bose badukuri raho kujina nga wanuwa wabone kujina nga wanuwa wabone haru watu ngura nyese mura oya akayuzi ya tungura baru wane kabasigaye jenana wane meruka wali ya jeni mwe none se Kana Mugire Roger, Bugingo Hakim, Hakizimana Adolphe, Mugenzi Bienveni, Iradukunda Simeo, Sengiyumva Samuel, Siwomana Patrick, Akayezu Jean Bosco, Kwitonda Ale Baka, Nsabimana Aimable, Niyo Mugabo, Claude, Nibizi Ramadan, na Ruboneka Jean Bosco. Ngaba bakinyi 13 basigaye bategeze bajyana n'abandi muri Madagascar banyuze Adisabeba yarasanzwe amujyana ya Musizatera Siwomana Patrick umukino ukina hanze yewe sinemera kumuhamagara ukeneye kubanza nk'ibi byo kurekereta abakinnyi banza ukurikirana amakuru ye muri Goromaye none se wowe ntabwo niko kazi kawe ubasha gufata Rwanda ya kujya Kenya ukareba Siwomana Patrick nta muntu utegerwa indege usubirayo nta muntu utegerwa uhamagara gusubirayo nk'ibibaho wategewe indege hari ibintu tuvuga Kuko nkaba bo mu Rwanda turabizi ko harabo wazanye kugira ngo bose bafashe abandi imyitozo kuko harabakinnyi wahamagaye bajye guturuka hanze y'u Rwanda utazabonera igihe wenda bikaba ngombwa ko harabo ugomba guhamagara bagufasha imyitozo ariko se n'umva pe umuteje ikibazo yavuye muri Kenya yasezeye yavuye muri Kenya yasezeye arababwira ati ewana njyewe ngiye mu kazi ka equipe nationale noranyize ngo yagiye kubona ibone umuntu aragarutse oya igumire kigara bayirira ndaje azakora amajyabo bose hari ibintu hemera umukino ukina hanze uramo no kugira ngo tunamenye twebwe bayemaze nk'ukwezi bamukurikirana umunsi ku wundi umunsi ku wundi ntabwo ari gufa guhamagara gusa papi yasigaye biratunguranye umukino ukina hanze yasigaye ubu ni Siwomana the PS machine ubu muteje ikibazo mu ikipe yakinamo yasigaye umuteje ikibazo papa ari igikondo niba atari umuteje ikibazo muri Goromaye niba atari ntuzi oya igikondo ni waba ariko ahaba ngo ni ikibazo cy'akinyinya banze rwose mu biremo shitaye mwambare wamubonye Serije mwambare ntunshumuze ntago ngucu ntago nongera kubivuga oya ariko kamba na loho na nabivuga ntabwo bamfite uyu ni umutoza wazanye na mashami yaramwizaniye Ha hamera ivuga ngo police kwiye kumugumana. Muhawe nayo guard. Hagira guha mubonye. Isekera gusa. Muhawe nayo twamuhaga amahirwe n'ubundi. Iyo ko Adolphe agomba gusigara sibyo? Nakabaye muhawe nayo n'umuntu. Ubu haji yagiye Patrick arasigara. Cyane, we na Arsene. Ariko aho haragashya gukoma. Muba winga babiri ukenewe. Amonye muze arake. Biganiro ngwi nari ari ingingo igukeneye hano. Keri yaranyemeje cyane kuba yerekeje ubu. Yarakunda match kabisa. Enda mwemeye. Arakiriwe. Icara hano wabaye SG. Wasada. Nakunda umupira kabisa ke. Ntabwo mbonye inshuti ya Kenyuzo cyane. Ariko nemera. Ku muntu ufite amafaranga ye, herekeza ikipe. Ni gute tudakorwa butembere ukajya Antananarivo. Kana habona. Ni mugoro wanje twana. Ni gihe kiri kiza kujyana. Ni mugoro rwo twakubitanye. Urabona ko twari twagiye hakurya mu gatsata. Yasigaye aba. Twakubitanye gutyo rwose. Ari kuranye bukije. Keri. Soko rakicukira ntuyeza gusiga. Eh ariko yarahemutse. Yagiye mu gatsata none wasigaye ari wakorera. Eh. Karurumu biganiro. Yego. Umuntu ufite amafaranga ye. Ni gute atajya kureba imikino ya gishuti Madagascar. Kazungu reka biganiro no kumushyira muri ingingo. Umuntu witwa Haji yagiye. Yajanye n'ivubi. So mana Patrick Arsene yagiye. Arsene Tuguma. Yajanye n'ivubi. Arsene umu pro. Wahirya muri Kenya muri Goro. Na baruboneka babanzamo bati na ruboneka basigaye hano kuri ubutaka bw'Inyarugenge yabasize nk'abana sanswa azi
adajane kumenya se mutoza ko yatwaye numero numero kabiri ubu Yunus nyabaye ntiyagiye hane numero kabiri amakuru namenye Yunus nuko azibwo zakina kuri kabiri Yunus baziwe na Mborenga yahisemo gusiga abandi ikindi namenye uyu mutoza yayijanira sesero uyu mutoza uyu mutoza ayimubwira ngo uyu munazi gukina ntazi gukina yakere ni muremure kazo arakubwira ngo muzamu ndamwemera arakubwira ngo agume muri Afrika ifu mbere arakubwira naho tinyu mpira wacu sinyene ko umuntu asirikira ati naba no kuzana tamare fiake rukamureka ngo arahenze eh mu migurire abakinyi bacu niba ushaka abanyarwanda ni bande niba fiake iragusha azungu twicarana hano mu kiganiro ushaka ni bande twicarana hano mu kiganiro yaravuze ati haraho nagiye turicarana nge nabaciya yanaya kajya mbona barimo baratinda offre yaje nyuma ngo nubundi ngo numunyarwanda ntabwo ahenze kazungu offre yaje nyuma ntabwo akwiriye guhenza guhenza ya naye offre yaje nyuma yo muri Afrika y'Epfo iyo kipe yakabaye yarariye amafaranga ni tayari yaho niba ukakipe ukeneye kubaka ikipe ikomeye games uvuga ngo miliyoni 200 waziguze nde uburyo icuruza ntabwo ari bureke kumugurisha ariko mbwira Arisene nanje bagiye paparasi. Wange nta nicyo bintwaye kazu. Nge nacyo bintwaye. Ikibazo nge nacyo bintwaye kuva ku toza ikipe y'igugu ari gutsinda. Oya wari kuri telefone ushaka makuru. Ikibazo ko dufite ni kimwe. Yego. Kuki uhamagara nk'umufana? Sibomo na Patrick kuri kumuhamagara kuri cy'amakuru ye. Eh ahubwo kuko umutege umuteje agaciro. Kuko muri gora dashina buriya. Umuteje agaciro. Kuko arya bench agira. Na Gorma iyo bamuhamagaye. Niba wamuzanye muryango. Niba wamuzanye. Mugume uyu muzungu akoze ibintu nka byamashami. Mashami nigeze guhamagara Faustin usenga Imana avuye burayi aramwira imena. Ntimubyibuka inyamirambo yituma. Faustin buriya nawe yigeze guhamagarwa nk'umupura ageze mu barabu. Eh yavuye mu barabu baramwira imena. Numva byarabaye. Icyakabiri buriya tugomba guca igikomere cyane. Umukinnyi wakurikiranye. Aba bazungu nyereza muri match za gishuti. Niyo mpamvu mvuze ngo aba bazungu kazungu. Rwanda hari ibintu baza ku aplika mu Rwanda batakuri iwabo. Mu Rwanda niho hantu honyine muri equipe y'igihugu basigaye bahamagara bagatema. Ahandi ntibibaho ku isi. Uhamagara abakinnyi uzakoresha nta n'umuvuye. Ariko ibyo nabyo koko. Nga wewe ntabwo bibaho. Wewe ngo atitirana biba mu Rwanda. Ariko ziri kuvuga iby'i Burayi. Ngo arategura cyane. Uzi kina bigora kazu. Wakoze agashya. Kazu uzi kina uzi impamvu bikora? Mutoza Portugal. Kazu. Uza bakinye amagaye. Yahuruke bangaye. Kazu. Uzi impamvu? Uzi impamvu mutoza bikora? Muri 30 na. Kazu uzi impamvu mutoza amavu bikora? Ahamagara benshi kugira ngo yongere ya minsi agaragaze ko ashaka kujunjura. Akora cyane. Kwe kugira ngo yongere iminsi. Si kindi surundi ruko agaragaza ko akora cyane ku isi itimana ho umupira ugeze ni ibintu ntabwo abikora mu Burundi ni wacu akora iki eh kazungu umuntu wategeye indege nabonye kafu itabaje ndetse ni wa Tanzania umwe n'igihugu nuzaza gufasha abahugurwa aha ngaha bashaka lisansi karabaye ndetse ni wacu akora iki ndetse ni umunyarwanda itimana se bite w'umufaransa kandi ngo ari umuntu baganira uyu ndetse ni ugiye kuza wa Tanzania ese era bate badate ni babazungu nabirira amafaranga y'ubusa ese ko nta ariko umupira ntibabawuzi uyu mudeteri ni wacu koneruka kumubona ku kibuga arahari nyenya mubona kumubona ndamubona uramubona kumubona ndamubona rwose simeruka ubwo mikomeje kuri uyu ugaragaza ko akora kuri iyo ntavuze amagara 30 azagenda ajonjora iminsi yiyongera agaragaza abanyarwanda yuko akora ndetse nakuriki Oscar Mirambo wa Tanzania babivuye ibi by'abazungu. Arabwo ati twasanze baturira amafaranga y'ubusa. Umwe n'igihugu ni ubuze ibyo umupira mu guhera mu mizi. Jimmy Murisa ntabwo tubwiye hano muri bibuka ko yavuze ati yavuze kuri mikoro cyangwa anze mikoro. Ajya gukora lisansi A Tanzania ahantu yitwa Tanga. Yatubwiye Oscar Mirambo. Wabahuguraga. Yiganye na Selemani Matora. Yego yego. Ubwo rero umutoza waruvuze uti kugira ngo ahamagare benshi no kugira ngo agaragaze gukora cyane. Kugira ngo akore cya kabiri yongere iminsi anabeshya nyine asunika iminsi kugira urumva yashakaga iminsi myinshi niyo mpamvu haza bindi yajonjora. None se urahamagara abakinnyi 30 n'abange bo gukora iki muri match amikari. Kandi iminsi yazo. Ni gute papi? Iminsi ya fifira. Erega papi buriya ni indege atanso yategewe indege itima. Ahantu nababarira Torsten. Ahantu nababarira Torsten. Niba atari wowe wamuhamagaye. Ndakubabarira. Atari wowe ninde. Oya kandi ari wamagara umva hita. None se kuri iki? Kandi umutoza aratubwiye ngo umutoza aravuze ngo tujye tumubaza ibintu byose kazungu. None se umva ibyo hanta avuga. Kazungu. Uricaye na kazi kandi kazungu. Niba ndashaka izindi ngingo zirengera Torsten. Torsten niba atari wowe wamuhamagaye ndakubabarira. Nta kandi kazi ibintu se bya pure aricaye nta kazi usibye hano wacu usibye hano wacu ababigize Nairobi ni sahimwe kuri Rwanda ya yego Goromaya ni ya Nairobi niyo budashobora kujyayo ko ari ibyo niyo umenye ko uyu mutoza ashobora kuba nawe ari umunebwe yitima none se twemere ko ministeri itaguha itike na Ferwafa na yawe se wowe kuri miliyoni 10 nawe uhembwa ntiwatege indege y'amadolari 400 ngo ujye kuri Goromaya wirebera abakinnyi wirebera abakinnyi ko tujya dutanga yacu
Ese nibyo nanambire. Umamabese nibyo navuganye na amafaranga nyamwaka. Oya. Karere nibyo navuganye na mutangaza. Amafaranga nyamwaka ngo ngo ngo. Kuri macye ngo navuganye na mutangaza gi. Ishano rya mu. Yari gusaba koresha yawe. Na mutangaza gi. Mu mutangaza gi twavuganye kare. Tureke nuwa mavubi. Mashamwahemba miliyoni 5 n'ibihumbi 500. Ni gute mashamu nani ngo kuvuga ngo reka ntege nge Kampala itike ya 300 muyawe ugategeza ko polisi kwa mafaranga ngo uje kwirebera umuntu mushimi wa mwiboneye uyu wa mavubi kugira ngo ubone ko papa zigukina cyangwa papa zigutomboza hitima nuko ukinyi saa imwe kuje mu gikarita hejuru wewe wiryamiye Kigali uri mu modoka nziza unakura na unalara na unakana muna hivi ngo papa si bomana nafika Kigali mu kampu ari ku rwego ari ku rwego umutozo ngo abashaka ngo bibaho wahaka ari umukinyi uziko akomeye ngo abashaka kujya gutoreza amakipe rimwe na rimwe kandi yarabwiye yaravuze ngo ashaka gukora inshingano zitari yaravuze ngo bamufashe ngo amakipe yo munara ngo ajye atuza ari yabanje kuvuga ngo azapere na zare ngo bajye abanyuza ngo batoze ngo arabaswa ngo mu Rwanda ayo makipe yose aramwemera ngo atuze amakipe yose aramushaka ayo se yo aramwemera yaravuze ngo azavuga byinshi kubera ko ayo wiyitsinda abakinye bakubwirira ijambo si kazungu niko ndo kuvuga nange reka mbivuge atazakora abakinye barakubwira ngo yagize amahirwe atsinda South Africa igwa ayo bayitsinda eh yaguye natwe niyo mpamvu twabikemera kumuvuga eh ariko ibyo abakinyi bakubwira turabimubwira abakinyi buraboneka reka mbabwira akantu kabaye kabaye muri campo ya APR reka nkavuge kugira ngo umve uburyo nyine mu mavuba ari mini kawuda bari gutegura match ya APR before kwikina harya mbere kwikina na Real Kinyanda na Etoile d'Est mu kimwe rwagati muri kampu muri vestiaire bari kwambara inkweto hano Nyamirambo ruboneka aricaye gutya buri yango ruboneka agira ukuntu ajya atomboka akavuga akavuga kuri kwisha kare kura bubu akare kura misire iboma kayirekura are kura misire buri ruboneka ngo agere kwa kandi ubona tuje de Bruyne ubona tuje ngo aravuga ari kwambara bari kwambara yageze kuba ati mu Rwanda rije mu nka nta muntu ndusha umupira kandi ngo bivuze muri muhanga agikina muri muhanga noneho aje bati mu Rwanda nta muntu mbonu ndusha umupira noneho bari kwambara godi bari kwambara godi bose bari aho nabakinyi bose bose mu Rwanda batuje bari concentre cyane ruboneka ngo aravuga aravuga ngo ngo ariko ngo mugabo ngo ubundi ngusibye ngo kuba muhe mugamo kanarya mukanaryama ngo ubone hari ikintu mukora abwira mugabo wabazana oya tuzabazana none abandi bakinyi bati kubera iki bigenze gute mugabo nawe namubaje amazi ati kubera iki ibyo bintu bimbajije abaye iki undi aramubwira ati ntabwo ari wowe mvuze ariko nawe urimo atejo wenda amavu ntimugiye guhamagara ni n'amavubu yavuzeho ati ni gute mufata Claude yo mugabo agahamagarwa agasigara mu Kerimina Kristiyo kine Claude araho Kristiyo araho vestiaire irimo abantu yabivugeho live ukina gasigara udakina kagenda ruboneka arabivuze cyarabaye harya hari imvu kandi byarabaye bushize usibye imace Claude ari wakinyaga na imace kandi Christian baramwere imyaka yacu yagiye amasimbo Christian yari arimo hari kandi Christian yaravireyo hano ibyo bintu bigoranye ibyo bintu nk'ibi kuri imace ya Zimbabwe ntubyibuka uzi none tutangiye umukuri tane kashkwanyurije aho vestiaire bazakinyi ba Pere barabikubwira noneho umutaza mukuru mumufashe noneho ba mugabo mugabo ngo arikanga De Bruyne ndamwemeye ndavuga ati De Bruyne itavuga ngo ngiye sifite ikibazo ku muzungu yitwa De Bruyne ikibazo kiri kuri mwe bwe n'abatoza bungirije ruboneka aja kuba ari nacyo yazize aravuga ngo ruboneka arangira avuga ngo ruboneka aravuga ngo ninde wundi mukinyi yavuze yavuze Claude na Christian yayi niyo issue yavuze indi issue yavuze ni izo abari manzi cyane aravuga ngo ikibazo gikomeye aravuga ngo ikibazo gikomeye hari indi wundi muze yaravuze ngo ngo kwanza ngo we ngo mugabo ngo uri muri kuramo gute ngo reka nayo ngo kuri kwawo ngo ni gute mubaza mujya guhamagara ngo ugasiga Dorfe niba ushaka bazamu banyarwanda ni gute uhamagara ugasiga Dorfe ugahamagara umuntu utazi wohererejwe video utigeze ubona ari umuntu mwe murabwirwa cyangwa muratoza ejo bundi bahamagara ajya mugaba ari mu mavubi bukeye baramwiruka mugaba ari mu mavubi niyo mutoza bukeye baramwirukana ni mutoza wonye zamu yara umva ruboneka yarashimira ruboneka atanze ukwera itaba ati nubona ati muzamamagara byo kunyikiza nzageramo muhite mumwe ngo nitahire nibyo ndabize ari yitwa De Bruyne none birabaye Uganda nibwo nagiye kubona mbona bare postize mita mvuga ne dore rya jambo yavuze rya bya bageze ari yitwa De Bruyne none kugira ngo nawe yinginga we nyewe mbivuze nk'ubuhamya arusha umupira mbuvuze nk'ukuri niba atari byo bazanyomoze umwe mu batoza b'ikipe y'igurwana amavubi wungirije yandikiye umuntu bita nibizira Mazane Ford narya bench muri APR amavubi ataranateganya no guhamagara atuzahamagara aramubwira ngo uzahamagarwa
none se ubyo muri iki kwese kwese Foden abyereka abakinyi bose bo muri APR ahubwo ati yambwiye ko nzahamagara mu yandi magambo cyo yambwiye ni cyo bambwiye hahamagara bungirisha twikomereza ariko byo ngo aya barize ariko igihe cyo gucuja kazungani kazungani ahamagara none se kwese gaye Ni nini ndakubabari n'ubutaha hashaka gusasigara abedia nabo nabivuze nta mpamvu impamvu gena bivuze simishaka ubutaha hashaka gusasigara biramira biramahira bedi avuye mu Mozambique ageza ha ngo twasanzwe urwego rwo ruri hasi Rwanda yijya mu Mozambique niyo ntibeshye Rwanda yijya yo umuntu uspende zo almost ubasha kujya yo kareba udisongo aho akina aho ahagaze ate kwitima ubarubanguka ajyanye bakasenga ubarubanguka bameze n'ubushaka waramukurikiye bameze kurusha barubone ariko nabwo sinemera ko mwere mina hano shitaye mwibuka ko mushize twavuze mu kinyo wagufasha sefu ni gatandatu mugisha bonera arahari na rubanguka wa gatatu kurusha ruboneka kasa nabwo kubera ko yahamagawe azagende sinuga ko sima mana zasigara navuze ngo wahamagawe wese azagende ko wamuhamagara iki gutekereza muri match ya gishuti ubutaha ntuzazana rubanguka nurangije ngo umusigi kigali kibazo ni match ya gishuti kibazo kazu mureka tube du kibazo ni ministeri ya ferwafa niwe bagomba ko mu murongo bakamubwira bati wowe ntuzongera guhabwa ibyumweru bibiri muri match amikare anta bigani kabiri yuhamagara squad y'abantu batari butemwe urutege indege umuntu ngo atege indege amafaranga bigani